nyagasani yezu n'abana na hamwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu yabwiraga abigishwa be iby'ihindukira rye, arababwira ati nimubona Yerusalemu ikikijwe n'ingabo muzamenye ko isenywa ryayo ryegereje. Icyo gihe abazaba bari muri Yudeya bazahungire mu misozi, abazaba bari mu mujyi imbere bazawuvemo, n'abazaba bari ku gasozi ntibazawugarukemo, kuko izaba ari iminsi y'igihano, maze ibyanditswe byose bizuzuzwe. Hagowe abazaba batwite n'abazaba bonsa muri iyo minsi, kuko hazaba amakuba akomeye mu gihugu n'uburakari bukaze kuri uyu muryango. Bazicishwa ubugi bw'inkota, babajyane bunyago mu mahanga yose, kandi Yerusalemu izaribatwa n'abanyamahanga kugeza ubwo igihe cyagenewe abanyamahanga kizaba kirangiye. Hazaba n'ibimenyetso mu zuba, mu kwezi no mu nyenyeri, naho ku isi amahanga azakuka umutima kubera urusaku rw'inyanja n'imivumba yayo. Abantu bazicwa n'ubwoba, bahagarika imitima bitewe n'amakuba azaba yadutse munsi, kuko ibikomeye byo mu ijuru bizahungabana. Nibwo rero bazabona umwana w'umuntu aje mu bicu afite ububasha n'ikuzo ryinshi. Ibyo byose nibitangira kuba, muzubura umutwe mukomere, kuko uburokorwe bwanyu buzaba bwegereje. At that time, Jesus said to his disciples, "When you see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation has come near. Then let those who are in Judea flee to the mountains, and let those who are inside the city depart, and let not those who are out in the country enter it. For these are days of vengeance, to fulfill all that is written. Alas, for those who are with child, and for those who are nursing in those days, for great distress shall be upon the earth, and wrath upon these people. They will fall by the edge of the sword, and be led captive among all nations. And Jerusalem will be trodden down by the Gentiles, until the times of the Gentiles are fulfilled. And there will be signs in the sun and moon and stars, and upon the earth distress of nation, in perplexity at the roaring of the sea and the waves, men fainting with fear and with foreboding of what is coming on the world. For the powers of the heavens will be shaken, and then they will see the Son of Man coming in a crowd with power and great glory. Now, when these things begin to take place, look up and raise your heads, because your redemption is drawing near." Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, ubutumwa bwacu
rugizwe no kugira ngo abantu bagire ukwemera kandi bakomere mu kwemera. Ibyo dukora byose nicyo biba bigamije. Aba bavandimwe bogezabutumwa ba Vincent wa Paulo Vincentians bitangiye evanjiri muri ibi bikorwa n'ibikorwa by'urukundo, bakaba baravuye mu Buhinde umugabane wa Aziya kugira ngo baduhe umusanzu wabo mu kwamamaza ukwemera kwacu. Uko mubibona, Kiliziya ni umuryango mugari w'abana b'Imana ku isi yose, indimi zose, amoko yose, ku migabane yose. Ni ubuhamya bukomeye bw'umuryango w'abana b'Imana iyo bava bakagera. Nkaba mbashimira cyane rero ibikorwa by'iyogezabutumwa bakora hano, inyigisho z'ijambo ry'Imana. Murabona agashya hano hose ku nkuta, ijambo ry'Imana, aho ugenda ubona umurongo w'ijambo ry'Imana ku buryo n'utambuka ku muhanda hepfo kebuka akagira ijambo ry'Imana atahana rimwubaka, rimuboha ubuzima. Buryo rero ni agashya nk'iyo mu iyogezabutumwa, ni agashya mu kwamamaza ijambo ry'Imana. Tubashimira ko muje hano, ujye ugira ijambo utahana rikubera impamba n'ifunguro. Ijambo ry'Imana ni ryo ntandaro n'ishingiro ry'ukwemera. Ijambo ry'Imana ryaremye ijuru n'isi, niwe Yezu Kristu wigize umuntu abana natwe. Nuko jambo yigira umuntu abana natwe, uko ivanjiri ya Yohana bitubwira. Igihe Bikira Mariya aje Kibeho, Bikira Mariya wa Kibeho tuzizihiza ejo, yongeye kubidushishurira abishimangira. Abana bamubajije bati, mubyeyi, turabwira abantu ko ari inde wadutumye, ko ari inde twabonye? Ati, mubabwire ngo ndi nyina wa Jambo. Mubabwire ngo ndi nyina wa Jambo, Jambo wigize umuntu, Yezu Kristo. Ndi umubyeyi wa Yezu Kristo. Ukwemera Imana bivuga iki? Ukwemera Imana ni ukwemera urukundo rw'Imana, kuko Imana ni urukundo. Kwemera Imana ni ukwemera urukundo rwayo, niyo soko y'urukundo. Urukundo tuzi tubona mu bantu ni imirasire y'urukundo rw'Imana ruhebuje. Nk'uko izuba rirasa udashobora kurebamo kuko ari urumuri ruhebuje n'amaso yacu adashobora kubona, tukabona imirasire yaryo. N'urukundo rw'Imana nuko rumeze. Ni imirasire, iyo ubonye urukundo mu bantu, abantu bafite urukundo, ni imirasire y'urwo rukundo rw'Imana. Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi, abantu n'ibintu birimo byose. Imana ifite mu biganza byayo isi yose n'ibirimo byose, imisozi, ibiyaga n'inyanja, ikirere n'ibirimo byose, ikaba ibifite mu biganza byayo, ari ibihagaritse, igize ikirekura cyazima. Iyo Mana ishobora byose niyo Mana idukunda kurusha uko dushobora kubyumva. Iradukunda kurusha uko dushobora kubitekereza no kubimenya, kuko birenze ubwenge bwacu. Ukwemera rero ni ukwemera uru rukundo rw'Imana. Kwemera urukundo rw'Imana ni ukuyizera no kuyiringira, kuko ishobora byose kandi ikaba idukunda ntacyo twayiburana. Ukwemera rero niko moteri n'imbaraga z'ibyo dukora byose mu buzima bwacu no mu butumwa bwacu. Mu isomo rya mbere twumvise
isomo ry'uyu munsi dusangiye n'abakristu gatolika ku isi yose. Twumvise umuhanuzi Daniyeli yari afite ukwemera no kwizera bikomeye, no mu makuba no mu magorwa atotezwa, ahatirwa kuramya ibigirwamana, ariko akavuga ati sinshobora guhemukira Imana. Yazirikana urukundo rw'Imana akavuga ati ntabwo nshobora kuyihemukira niyo mwantoteza, ndetse niyo byansaba guhara amagara yanjye, ntabwo nshobora guhemukira Imana, kuko ntacyo uruta Imana. Ntabwo nshobora kwitandukanya n'Imana, ndayizeye, niyo ibizi uko izankiza, nishyize mu maboko yayo. Nguko kwemera rero gukomeye. Nuko rero bamurega ku mwami Darius ko yanze kuramya umwami nk'Imana, kuramya ibigirwamana by'ubwami, ko yavuze ko afite Imana imwe yemera aramya. Ubw'itegeko bamucira urwo gupfa, bamujugunya mu rwobo rw'intare ruzimurye, ariko Imana ikora igitangaza, intare ntizamurya. Umwami aho ari nawe yubahaga Daniyeli nk'umuntu uzi ubwenge kandi ukunda Imana, ukomeye ku Imana ye, kandi ukabona ko iyo Mana ifite ububasha, uburyo ayizera n'ibitangaza imukorera. Bimubuza amahoro, abura ibitotsi. Mu gitondo cya kare ajya kureba mu rwobo aho bajugunye Daniyeli, asanga intare zitamuriye, ariruhutsa, arishima, amukuramo. Atanga itegeko ati abantu bose bo mu gihugu cyanjye aho kiva kikagera nibatinye kandi bahe icyubahiro gikwiye Imana ya Daniyeli. Niyo Mana nzima kandi ihoraho iteka, ingoma yayo ntizariburwa bibaho, ubugenga bwayo ntibuzagira iherezo. Nirokora kandi igakiza, ikora ibitangaza mu ijuru no ku isi. Yakijije Daniyeli inzara z'intare. Bavandimwe rero, nguko kwemera, kwa kwemera kumara abantu ubwoba. Mu Ivanjiri naho aratubwira ku minsi ya nyuma hazaba ibintu biteye ubwoba, hazaba ibimenyetso mu zuba, mu kwezi, inyenyeri, amahanga azakuka umutima kubera urusaku rw'inyanja n'imivumba, abantu bicwe n'ubwoba bahagarika imitima. Atariko muri ibyo byose ntimuzakuka umutima, kuko uburokorwe bwanyu buzaba bwegereye. Nyagasani icyo gihe azaba aje kubarokora. No mu makuba rero no gutotezwa, ni uguhorana ukwemera no kwizera, nk'uko Umunyarwanda bivuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma. Nta cyadutera ubwoba turi kumwe na Nyagasani. Ashobora byose kandi aradukunda, ntacyo twamuburana. Bavandimwe rero, dusabe Nyagasani ngo twongerere ukwemera no kwizera, kuko Imana iradukunda kandi ishobora byose, nta kinanira Imana. Kenshi abantu babaho nabi mu bwoba kubera kutagira ukwizera. Bikanga amarozi, bikanga umwaku, bikanga ibije byose, bikabakura umutima. Ibyo birabahahamura, ndetse ugasanga biranabarwaje. Umuntu ufite ukwemera, wizera Imana, uyiringiye, bituma abaho atekanye, yishyize mu biganza by'Imana. Niyo yahura n'amakuba, niyo yahura n'ibibazo, niyo bwaba uburwayi, nta kimugondoza. Abavuga ati Nyagasani arahari. Igihe abigishwa bari mu bwato, hakaza umuhengeri, bakebuka bakabona Yesu arasinziriye, bashya ubwoba, bajya kumukangura bati mwigisha, kanguka turashize, tugiye kurohama, dore umuhengeri uradusatiriye. Yesu abwira inyanja ati tuza, arakebuka arababwira ati mwabemera gato mwe, kuki
mwagize ubwoba, ntabwo mufite ukwemera, ntabwo muzi ko turi kumwe kandi mfite ububasha. Nguko uko tubayeho rero mu buzima, usanga abantu babayeho mu bwoba, bakabaho nabi bahangayitse. Mugire ukwemera n'ukwizera urukundo rw'Imana. Bikira Mariya nyina wa Jambo dusabire dukomere mu kwemera no kwizera. Reverend Father Provincial, Reverend Superiors, fathers, brothers and sisters, we are here to thank the Lord for this center in these hills where God will be praised day and night, and the word of God will be proclaimed. We are grateful for the missionary work that you do in the world, and we are happy to receive you in Rwanda and particularly here. We are very grateful for the innovation and creativity that you manifest in the proclamation of the Word of God. When we see this verse, the verses written in big character on the wall, which enables everyone who passes, even on the road, passing in the car, can read a verse or two and return home with the Word of God, food that nourishes our faith and gives us life. We are very grateful for this work that you do. The Word of God is the source of our faith, and our faith is the major goal for all our activities. That is, we are here, we proclaim the Word of God in order to inspire faith and to make faith grow in our people. Faith means believing and trusting in the love of God, because faith in God is the trust in the love of God, who is all-powerful, creator of everything, and that means the Father who loves us and all-powerful, who cannot miss anything, given his love and his power. And this enables us to overcome fear. And faith is the engine that gives us strength in all that we do. In all activities, when a young man feels the call of God and abandons everything, becomes religious, priest, missionary, leaves homeland, and come like here, he is motivated by faith. It is that engine that gives him strength, pushes him or her to go out and preach the Word of God. In the first reading we heard how Daniel, who faced serious persecution, condemned to death for his faith, but he was not shaken. He was thrown among the lions, but the lions did not eat him, to the point that the king, who was also worried because he respected Daniel, was happy to see that the lions have not eaten Daniel. He saved him and declared the permission for faith in all his kingdom. Testimony of faith, testimony of the love of God, of the mighty God that enabled even pagans to respect and believe in God. In the Gospel, Jesus tells us that there will be terrifying things in the last days, but this should not terrify us, but we should know that the kingdom of God is near. The Savior has come and is coming to save us. So let us pray that the Lord increase our faith and trust in his love. We pray the Blessed Virgin Mary, Mother of the Word, as she revealed herself
that we celebrate tomorrow to help us increase our faith. Nyagasani Yezu nabane namwe. Turakomeza guha umugisha ya altari na shapeli izajya ibika isakaramentu bitagatifu, aho Nyagasani Yezu agira icyicaro cye hano muri Tabernakoro mu isakaramentu ry'Ukaristiya, aho tuzajya tuza kumushengerera mu gihe hano hazajya hatangirwa inyigisho n'ibindi bikorwa binyuranye.